Right, nguhaye ikaze cyane udahwema kudukurikira gatanu kuri gatanu umunsi iku ubundi. Nitwa Sisko rero, ni guherereye mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwayo ndetse no mu mujyi wa Kigali ya cyane na waika seva kandi nsuza abantu bacu baherereye hanze y'igihugu cy'u Rwanda, abantu baherereye iyo zakure cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndabona neza cyane muri Canada ndetse no muri Mozambique, ntibagiye abavandimwe bacu baherereye hariya mu gihugu cy'abaturanyi ubwo no guturuka mu gihugu cy'u Burundi. Right, rero twagarutse mu makuru agiye acandukanye y'imyidagaduro, show business ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Umunsi munyemerere tugaruka muri show business, aho tugiye kuba tugaruka kuri The Ben cyangwa se Mugisha Benjamin uri hano mu gihugu cy'u Rwanda, akaba arimo yitegura kandi ategerejwe gukora igitaramo hariya muri DK ari na Kicaki Shadrack. Mugisha Benjamin uzwi nka The Ben agaragaza ko imyaka 14 ishize ari muri muzika, ari igisobanuro cy'itafari rye ndetse n'abandi mu rugendo rutoroshye rwo kuzamura umuziki w'u Rwanda ku rwego mpuzamahanga. Ariko kandi ngo haracyari icyizere nk'uko The Ben agenda abitangaza. Kuya mbere Kanama 2022, uyu muhanzi ukorera umuziki muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatangajwe mu bantu begukanye ibihembo bya East African Art Entertainment Awards ndetse nk'umuhanzi w'umwaka wo mu Rwanda, wahize abandi bose People's Choice Artist of the Year Rwanda. Ni ukuvuga ngo ni igihembo yegukanye ubwo yari mu gihugu cya Sweden arimo yitegura kuza mu Rwanda. Igitaramo cyitwa Rwanda Rebirth Celebration. Iki gitaramo kikaba kizaba ku itariki ya gatandatu Kanama mwaka 2022, kikazabera muri BK Arena. Igitaramo kandi azahuriramo n'abandi bahanzi barimo Marina, Kenso, Rushadi, Bwiza, DJ Toxic, DJ Hagi ndetse na DJ Rusam. Right, kandi hari hashize imyaka igera kuri ibiri uyu muhanzi adataramira muri Kigali kuko aheruka muri East African Party, aho yinjije abanyarwanda mu mwaka w'ibihumbi 2020 cyangwa se 2020, nubwo itaje kuba yagenda neza cyane bitewe na COVID-19 cyangwa se COVID-19. Alright, asobanura ko kandi buri gihe akora impinduka mu bijyanye n'ibitaramo akora, ari nayo mpamvu icyo azakorera ku wa gatandatu tariki ya gatandatu Kanama 2022 kizaba ari igitaramo gitandukanye n'ibindi yigeze akora hano mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se ahandi amaze iminsi abikora, yaba muri Sweden cyangwa se mu gihugu cya Uganda. The Ben avuga ko kandi yatunguwe no kwegukana igikombe muri East African Art Entertainment Awards. Ni ibintu ashimira Imana, ashimira Rurema, ariko kandi ni icyizere cy'abafana n'abakunzi ba muzika bakomeza kumushyigikira umunsi ku wundi. Mu magambo ye bwice, The Ben yagize ati, ni ibintu byanunguye ariko kandi nanone ndashima Imana kuko ari byiza byiyongera mu bindi. Ati ni byiza byiyongera mu bindi, niko The Ben yarimo agenda atangaza. Yakomeje kandi avuga ko ari icyizere abantu bakomeza kumubonamo ndetse nyine nawe akagira gute akagendera ku byizere bya uyu muhanzi. Agaragaza ko igihembo yegukanye gisobanuye ikintu kinini mu rugendo rw'umuziki w'u Rwanda, avuga ko kandi ari nk'umugozi ufitwe n'abahanzi bose bahujwe no gukurura kugira ngo umuziki w'u Rwanda uzagere ku rwego rwiza, ugere hahandi abantu bose baza kuba wabishimira. Tukavuga ati wenda umuziki w'u Rwanda ugeze kuri level imwe n'umuziki wo muri Nigeria, usibye ko n'urugendo rucoroshye ariko ushobora kuzageraho gacano kuri kagenzi ikakoreshwa hamwe. The Ben kandi akomeza avuga ati bivuze ikintu kinini cyane mu by'ukuri, ikintu gikomeye cyane udakwiye kwirengagiza.
nkuko yakomeje bivuga The Ben yakomeje avuga ati tumeze nk'abantu bafite umugozi turimo turakurura igihugu cyacu tukizamura ahantu heza rero imbaraga zanje imbaraga z'undi muhanzi zose ziraza zikegerana tukazamura igihugu cyacu kuva muri Mutarama 2020 The Ben yatangaje ko agiye gushyira ahagaragara album ye nshya yigeze kuba yabwira Radio Rwanda ko urubuga rwa iTunes rwatinze kwemeza ubusabe bwe bwo gushyiraho izi ndirimbo ari nayo mpamvu igihe yari yaratangaje cyuko iyi album izasohoka cyaje kuba cyarenga uyu muhanzi uri mu bakunzwe cyane mu Rwanda avuga ko iyi album iriho indirimbo 12 ariko kandi yanongeyeho indirimbo ibyiringiro yakoranye na Fabien unaheruse kuba yakwica abantu Imana ni ndirimbo nyine The Ben agenda ririmba moti uri byiringiro avuga ko nta wizera Imana ngakorwe ni isoni ni ndirimbo yanze kuba yashimisha abantu benshi cyane kuberaho ko yayikoranye n'umusore ufite ubumuga abwo ukutabona ariko ni ikintu kiza cyane Right, ya rubumu kandi The Ben avuga ko yatunganyirijwe muri Nigeria. Nubwo yemeze gutya kandi uyu muhanzi avuga ko nta muhanzi waho bakoranye indirimbo ahubwo ko hariho indirimbo nka Go Low, Can't Get Enough ndetse n'izindi nyinshi cyane. Kuwa gatatu tariki ya gatatu Kanama 2022 nibwo The Ben yageze I Kigali aho yitabiriye igitaramo cya Rwanda Rebirth Celebration kizaba kijya mbere ku itariki ya gatandatu 2022 muri BK Arena asubiza kandi ikibazo cy'umunyamakuru w'Inyarwanda The Ben yavuze ko yiseguye ku bantu bose bategereje album ye guhera mu kuboza 2022 ubwo yabitangazaga mu magambo ye bwite yaragize ati uyu mwaka igomba kuba byanga bikunze ndaboneraho nisegura ku bantu kuko nababwiye album guhera mu kwa 12 umwaka ushize ubwo ni ukuboza 2021 ikaba itaragira hanze uyu muhanzi yavuze ko gutinda kwa album ye byaturutse ku bigo yashakaga gufatanya nabyo mu bijyanye no kuyicuruza bituma batumvikana ku bijyanye n'amasezerano magambo ye bwitagize ati hamwe ibintu bicandukanye bijyanye na distribution company twagombaga gukorana nayo kontara nizahura neza zimwe na zimwe zisubirwamo izindi zibasha kuba zakurwamo ariko tugomba gusohora album abanyarwanda bakayibona muri uyu mwaka uko byagenda kose nokuvuga ngo album ya The Ben no muri tugomeze tuyitegereze ntago birenga ino 2022 album itara agera Ha, The Ben kandi arimo asubiza ibibazo by'abanyamakuru ku kibuga cy'indege hari uwamumajije ati urumva ukumbuye iki The Ben nawe adatindije maravuga ati of course nkumbuye mama wanjye ndetse na my fiance w'ikeza Pamela urumva ko byari ibintu byiza cyane ni ibihe byiza ari kugirira mu Rwanda hamwe n'ababyeyi be ndetse n'umukunzi we w'ikeza Pamela The Ben yaje no kuba yanatangaza ko ubukwe buri hafi Uri hafa ariko ngo batagomba kugendera kuri pressure z'abantu ngayo ngo ukore kadutegereze today niba ari ubwa mbere uci hano ukora subscribe ufungure n'akazugera kugira ngo tujye tubana umunsi kundi gacano kuri akagenzi ikako nta gucika intege nitwa Cisco aha ni wowe w'amakuru y'imyidagaduro agiye aca ndu ukanye ndabakunda cyane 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 cyane